Inkuru yanditswe n'ikinyamakuru Umuryango cyandika inkuru zacyo mu rurimi rw'Icyongereza ku itariki ya 15 z'ukwa gatanu 2023, ivuga ko rero iyi nkuru ivuga ko mu Rwanda umubare w'abantu w'ingo zitandukana ugenda wiyongera kurusha uko wari umeze mbere, uko statistique ivuga ko mu mwaka w'ibihumbi 2016 abantu bakoze divorce bari 21 bonyine, naho muri 2017 bariyongereye baba 69, hanyuma muri 2018 baje kuba 1311, urumva ko biyongereye cyane. 2019 baza kuba 8941. Izo ni couple zagiye zitandukana. Amakuru dukesha statistique y'u Rwanda ivuga ko rero mu mwaka w'ibihumbi 2019 abantu batandukanye, amakouple yatandukanye angana n'ibihumbi 8941. Murumva ko rero bigenda bizamuka. Hanyuma mu mwaka w'ibihumbi 2020 ba bantu babaye 3213. Hagati y'umwaka wa 2021 ndetse na 2022 babaye 3322. Ubu rero urumva ko ibintu byahinduye isura, abantu bagenda bazamuka batamanuka ngo basubire hasi, kubera impamvu zitandukanye zigenda zituma abantu bashwana mu muryango, abantu bakabana bakundanye ari chéri chouchou fiançailles, ibintu byinshi bikaba. Ubukwe muzi ukuntu bikostinga, nta muntu uba wishimiye kubaka ngo asenye, ariko kandi birangira bibaye kubera ko hari ibyabiteye kandi abantu bombi bagizemo uruhare, bikaba rero bituma abana babigiramo ingaruka. Ugasanga abana bahuye n'ubuzima bugoye bwo kubana n'ababyeyi batakibana, ugasanga umwana rimwe araha undi ubundi ari hariya. Ibi rero nta muntu twabyifuriza, twakwifuza ko rero umwana wese akurira mu muryango, abashyingiwe bose bagakomeza kwibanira, bagakomeza kugira urugo rwiza, bagasazana, bakazicumba akabando bakiri kumwe, bakirinda rero ibintu byatuma bashwana batandukana, bagakomeza kubana neza mu mahoro, bakarera abana babo Imana yabahaye. Buri wa gatandatu rero ku isi ndetse cyane cyane no mu Rwanda haba mariage, ubukwe butandukanye, abantu bakabana bishimiranye, umusore n'umukobwa bakemeranywa kubana imbere y'amategeko ndetse n'imbere y'Imana n'imbere y'abantu, bakishimira urugo rushyashya bagiye kubana. Nyamara kandi mwumvishe ko ingo zigenda zitandukana, abo bose baba baratangiye neza, batangira bifuza ko bazubaka kandi bakarambana, nta muntu wifuza gutandukana. Hari ibintu rero bituma abantu bashwana, hari ingeso umuntu aba afite, aba yarakoraga ari umusore ari inkumi, yazikomeza rero mu rugo cyangwa se yagera mu rugo ntamenye uko abana, ntamenye uko akwiye kubanira mugenzi we, ntaragize urugo rwe Imana ngo ibayobore kandi ibashoboze. Ugasanga rero ibintu byinshi birunzeho, ugasanga urugo ruratandukanye cyangwa se rurasenyutse. Hello, this is Dave again. Nizere ko umeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana. Ni amahoro vraiment, ndashima Imana. Nizere ko namwe mumeze neza. Ndabifuriza amahoro y'Imana, mbashimira hamwe mubana natwe ibiganiro byacu bitandukanye, mutwereka ko turi kumwe, commentaire, muhaduha like, mukurikirana ibiganiro byacu. Mu by'ukuri turabashimiye kandi turabifuriza n'imigisha yose natwe tuzajya tugerageza tuhawe, kugira ngo dukomeze kugirana ibihe byiza, tuganire ibiganiro bitwubaka kandi bigira n'icyo bihindura mu buzima bwacu, kandi bigira n'icyo bidusigira. Ibisanzwe ni Devote Uwase mugiye kubana, iyi ni The Voice Live, mbifurije amahoro y'Imana, ikaze muri kiganiro cy'uyu muntu. N'ubundi mu buzima busanzwe iyo umuntu yubatse inzu, iyo umuntu yubatse igikorwa gitandukanye, kugisenya
kuba warubatse ikintu kikagera hejuru mu kirere, birakugora, uretse kuba tubona icyubatse kigaragara ariko buriya wowe wacyubatse biba byarahereye no mu mishinga mbanzirizamushinga, hari ibyo waratangiye gushyira mu bikorwa, ibitekerezo, igishushanyo mbonera wagize mu bitekerezo byawe. Gusenya rero biroroha ariko kubaka biravuna, kubona ubushobozi bwo kubaka ikintu ushaka, kubona umuntu mwubakana urugo, kubona umuntu mubana biragoye, ubuzima umujene utarashaka amubatse kutarashaka akakubwira ngo ntabwo ndabona umuntu mwiza, abakobwa barabuze, abahungu barabuze, kubona umuntu mubana ni ibintu bitoroshye, ni ibintu bisaba kubisengera, ushobora kumubona ariko uwo muzarambana, uwo muzasazana, uwo muzagendana ntagusige, uwo muzasangira ntagucure, uwo muzihanganirana mu bwiza, mu bukene, amafaranga ahari, amafaranga adahari, mukamenya ko mubana murwaye nk'uko padiri abivuga, muri bazima, ibi byose rero kubona umuntu muzabana mu buzima ntabwo biba byoroshye. Iyo ugize Imana ukamubona, ukagira amahirwe ukabona umuntu ukwemera nimba uri umukobwa, ukagira amahirwe ukabona umuntu ukwemera nimba uri umusore, mukabana mugakora ubukwe, ukuntu famiye ziba zahagurutse, imiryango yateranye kugira ngo baze mu bukwe bwanyu mwishimye, amafoto sinakubwira, amamiliyoni akaba sipendedi, amafaranga mukayakoresha, rero ni ibintu bisaba bikora ku marangamutima, bikora mu mufuka, bikora ku bantu, mbese ni ibintu biba bitazibagirana. Rero ku bana warangiza ukaza gusenya ni ibintu vraiment bibabaje, ni ibintu tutakwifuza, ni ibintu tutakwifuriza abacu, ni ibintu tutakwifuriza ingo zacu. Nyuma rero yo guca muri ibyo byose nakubwiye, ibyo byose bigufata umwanya, amarangamutima, bigufata igihe cyo kwitegura, gushaka umuntu muzabana mu kubakana, gusenya ukava mu rugo wubatse ni ibintu bibi. Mwumvise ko rero statistique y'u Rwanda ivuga ko amakupule cyangwa se imiryango igenda itandukana mu Rwanda, imibare igenda yiyongera, kandi ibi ngibi bikagira ingaruka ku bana, bikagira ingaruka ku bantu, kuko burya ibintu bikora ku marangamutima yawe, bigakora ku mitekerereze yawe, ni ibintu bikubangamira kandi ni igikomere. Niyo mpamvu rero tugomba gusengera ingo zacu, tukagerageza kwempuruvinga cyangwa se kunoza imibano yacu, tubana n'abo tubana. Mu mwaka rero wa 2023 abantu 3,322 basabye divorce, basabye gatanya, gutandukana n'abo babanaga. Murumva ko rero biba bibabaje. Abanyarwanda baravuga ngo uburiye umubyizi muko ntakaba atagize, kandi burya n'umwanzi yifuza ko dusenya. Niyo mpamvu tugomba gusengera ingo ndetse kandi tukagerageza no gukora ibyatuma tudasenya. Uyu munsi rero naguteguriye ikiganiro kigiye kwibanda ku bintu ushobora kwirinda, kuko bishobora gutuma usenya, bishobora gutuma utandukana n'uwo mwashakanye, nubwo ushobora kubyirinda ariko mugatandukana, ariko nabyo kubyirinda, kubimenya kare ni byiza kuko bituma umubano wawe ugenda neza kandi ukarushaho gukomera, mukagira urugo rwiza. Bashishije rero inkuru yanditswe n'ikinyamakuru Health and Wellness, yandikwa n'umunyamakuru witwa Laura, yavuze rero ibintu 20 bishobora gutuma umubano ugira ibibazo cyangwa se ukaba watandukana n'uwo mubana. Ibi rero ugomba kubyirinda, ukabikubitira kure, kuko burya ngo inkoni ikubise mu cyeba bayirenza urugo ntabwo bayibika. Rero gishobora gutuma utandukana cyangwa se ugira umubano mubi n'uwo mubana, n'uwo mwashakanye, igihe cyose wumva ushaka kumuhindura, ushaka guhindura uko ateye, ushaka guhindura ibyo akunda, ushaka kumugira uko ushaka. Aha rero ntabwo uba umukunze, ahubwo uba wikunze, uba wirengagije ko umuntu wese agira uko ateye bitewe n'aho yakuriye, bitewe n'aho yaciye, bitewe n'ibikomere. Burya buri muntu wese aba afite ukuntu ateye. Iyo ushaka rero guhora umwibutsa weakness cyangwa se intege nke ze buri gihe, ugahora umwereka amakosa ye, ugahora ushaka kumuhindura, ibi rero bizana umujinya muri we ndetse bigatera na stress, bigatera kumva umuntu atiyakiriye mu rugo
yashinze akumva atameze neza. Gerageza rero wirinde kuba washaka guhindura mugenzi wawe uko ushaka, ahubwo ingeso nziza, kumwereka ingero nziza ndetse no kumubanira neza, nawe agenda agira ibyo akosora, ariko iyo ushatse guhora umwibutsa amakosa ye, guhora umwereka ko atashoboye, guhora umwereka ko hari ibyo adakora, ukumva wamuhindura ukamushepinga, hari igihe umuntu ajya gushaka yumva azashaka umuntu ufite caractère cyangwa se imico runaka, ibi n'ibi n'ibi, kubera ko iyo abantu bari muri fiançailles ntabwo umuntu ni mugari, ntabwo ushobora kumenya umuntu wese ngo ako kanya, nta nubwo ushaka kumumenya, ahubwo buri munsi ni ukwiga, ni ukumenya ibishya, rero bigatuma udashobora kumenya umuntu. Rero hari igihe usanga ibyo wexpectingaga cyangwa se watekerezaga ko uzabona muri urwo rugo mu by'ukuri ugasanga wa muntu wawe siko ateye, ibi rero bikakubera nk'imbogamizi wowe ukaba wumva wahora ushaka kumuhindura, guhora umubwira amakosa ye ntumwakire. Ibi rero bishobora gutuma umubano wanyu uzamo agatotsi kandi bikaba byakurura n'ibindi bitari byiza. Umunyamakuru kandi akomeza avuga ko atari byiza guhora uvuga amakosa y'abavandimwe b'umupartner wawe cyangwa se umugore cyangwa se umugabo wawe, ngo uhore ubitoratoza, uhore uvuga amakosa yabo. Ibi rero bitera stress umuntu, bikamutera depression, akumva ko avuka muri famille mbi. Ntabwo ari byiza guhora utunga agatoki abavandimwe b'uwo mwashakanye, guhora uvuga ko bananiranye ibi n'ibi n'ibi, guhora umutunga agatoki, ibi ntabwo ari byiza nabyo. Jya ubyirinda mu mubano wawe kubera ko bishobora nanone gutera icyuka kitari cyiza, ugasanga umuntu afite umutima mubi, ugasanga umuntu ntabwo yiyakiriye. Ijambo ribi rero ntabwo ari ryiza, ugomba kuryirinda. Ikindi tugomba kwirinda ni ugushwana cyangwa se kwirinda amakimbirane igihe muri mu bantu benshi. Ntabwo rero ugomba gushwana cyangwa se gukoza isoni umuntu mubana, umuntu muri kumwe mu bandi, ngo umuhe feedback cyangwa se umuhe igisubizo kitari cyiza, kimuca intege kandi kimukoza isoni mu bandi. Ibi rero ntabwo ari byiza kubera ko bishobora gutuma mugenzi wawe yumva asuzuguwe, yumva acitse amazi, yumva atiyakiriye kubera ibintu wamukoreye ndetse no kukubabarira bikaba byamugora. Tugomba kandi no kwirinda amakimbirane, ibintu byaduteza amakimbirane. Nimba ubona ikintu kiri bukurure impamvu zo gushwana, ikibi ukagihunga kitaraza, ukirinda ibintu byatuma umugenzi wawe azana umutima mubi, yumva atameze neza. Aya makimbirane rero kuyamenya, ukirinda gushwana na mugenzi wawe, bizatuma rero urugo rwanyu rumera neza. Burya rero hari igihe umuntu yexpectinga cyangwa se yifuza ibintu bidashoboka kuri mugenzi we, akifuza umugani wa Pasteur Hortense niwe wavuze ngo hari igihe twifuza ibintu bishobowe na Yesu wenyine, ugasanga wifuza ibintu bidasanzwe kuri mugenzi wawe, ibintu biri impossible, ibintu bidashoboka, ugasanga urashaka ko yibwira ibyo watekereje. Abadamu tujya tugira iki kintu, ukumva urifuza ko mugenzi wawe yibwira ibyo watekereje utaranabimubwira, ukavuga ati se buriya ntabwo yabonaga ko nkeneye ibi kandi ntiwigeze unabimubwira. Ibi rero ni ibyo umuntu akwiye kwirinda, ukirinda gushwana, kuko iyo wifuje ibintu byinshi kuri mugenzi wawe, ni naho n'amakimbirane aba, kumva ko ari marayika, kumva ko yagakwiye kuba perfect cyangwa se kuba umuntu utunganye. Iyo wemeye ko ari umuntu ushobora gukosa, ibi bikurinda kuba mwagirana amakimbirane. Iyo akosheje ukamenya ko ari umuntu kandi ko nawe ujya ukosa, hanyuma mukababarirana, ubuzima bugakomeza bukagenda. Ikindi tugomba kwirinda gucecekana ibintu. Nibyo nababwiraga, ikintu kirakubangamiye, wenda amakouple akiri mashya, abantu babanye bataramenyana, kuba yavuga ikintu biba bimugoye kubera ko aba yanga ko ibintu bigenda nabi, yanga ko ibintu byakwanga, ugasanga rero ikintu kirabaye ntakivuze. Gucecekana ibintu byakubangamiye bikakubyimbiramo, bikakubabaza, umuntu akaza ntazi ikintu wabaye, avuye ku kazi asanze warakaye, wanze kumubwira ikintu wabaye, mood itangiye kuba mbi. Rero kubika ibintu ntubivuge ntabwo ari byiza. Niba hari ikintu cyakubabaje kivuge, umubwire ati rero njyewe ntabwo nkunda bino,
buriya iyo uramuka umbwiye kuriya byari kuba byiza kurushaho, bizatuma rero mwishima, bizatuma mwongera museka, umubwire ati ndagukunda, mwongere muhane amahoro, mwongere mwishime, ariko iyo utavuze ibintu, ibi bishobora gukurura umwuka mubi, ugasanga umweretse behavior zitari nziza nawe kandi akwitwayeho uko atari kukwitwara. Umubano w'abashakanye kandi abantu bagomba kwibuka kubabarirana, ndetse bagahana amahoro, mukibuka kubabarirana kuko kugira inzika ibi byangiza umubano ndetse bikaba byakurura umwuka mubi, bikaba byatera stress n'umujinya, bikaba byatuma umuryango wanyu uzamo igitotsi. Ni ngombwa rero ngo ubabarire kubera ko buri wese arakosa, nta marayika, umuntu arakosa kandi iyo umuntu agusabye imbabazi uba ugomba kuzimuha nta nzika, ibi rero bizatuma umubano wanyu urushaho kuba mwiza. Ikindi tugomba kwibuka, tugomba kwirinda kuzana ibiganiro bikakaye bikomeye bisaba concentration cyangwa se bisaba kubitekerezaho mu gihe kitari cyiza. Niba umuntu ubona afite stress, ukabona umuntu afite akazi kenshi, ukabona umuntu afite stress ya credit, ukabona umuntu afite ikindi kibazo cyamugoye, abana bagiye kuzajya ku ishuri, nawe uzanye ikindi kintu gisaba concentration. Ibi rero gutayiminga nabi cyangwa se kuzana sujet mu gihe kitari cyiza bishobora kwangiza umubano wanyu, bikaba byabatera amakimbirane, ugasanga umuntu akubwiranye stress, akubwiye nabi. Niba rero ari ikintu ubona kiremereye gisaba ko mukiganira, tegereza cyangwa se mugene igihe cyo kuzajya muganira izo topics ziremereye zibareba mwese, zisaba ko mutuza, zisaba ko mufata imyanzuro ikomeye y'urugo rwanyu, hazaza hanyu. Bisaba rero ko uhitamo igihe gikwiriye, ntuhubuke mu magambo ngo uzane amatopics ari bubangamire mugenzi wawe, ari busaba umuntu ko atekereza kandi uzi ko nawe afite stress, ari mu kazi kenshi cyangwa se afite ibindi bintu bimuremerera. Ni ngombwa rero kumenya igihe cyo kuzana ibiganiro, nuko ukwiye kubizana kandi ukanabitegura ukabiteguza mugenzi wawe. Ikindi tugomba kwibuka, urugo ni urwanyu mwembi, urugo murarusangiye, niba umwe yakoze ikintu runaka ntabwo ari ngombwa ngo ukimwibutse. Tuvuge urugero, ushobora kuvuga ati jyewe nishyuye ibi bintu amezi 6, uba wishyuye amezi 5, kubika utuntu tutari ngombwa, kuzana ibiganiro kandi by'amakimbirane bitari ngombwa ntabwo ari byiza, ndetse kubona ikintu, hari igihe usanga umuntu muburana ibintu bidafite umumaro vraiment, ugasanga mwahaririye ku kintu kitari bunabazanire akantu na gato mu muryango wanyu, ugasanga nk'aho wasabye imbabazi ngo wihangane, umubwire ati nta kibazo, umwihanganire mu gihe ubona we yazamutse, ugasanga rero urashaka ko muharira, urashaka ko muzana ibintu bituma umwe asuzugurika, bituma umwe agaragara ko ari umunyamakosa. Ibi rero nta hantu byabageza, ahubwo rimwe na rimwe bagomba no kwirinda ibintu byatuma muzana amakimbirane mushwana, kuko nta kintu biba biri bubabagezeho. Urugo kandi rwubakira ku cyizere, kwizerana, kubahana. Iyo rero utangiye spyinga mugenzi wawe, kuba amaneko, kwitoratoza, kureba muri telefone ye, gukurikirana utuntu twose, ibi rero bizatuma utuma mugenzi wawe agutakariza icyizere, ndetse ntunamwubahe, ntubahe privacy ye, cyangwa se ngo wubahe ubwigenge bwe, wubahe icyubahiro cye, wumve ko afite uburenganzira bwo gufata imyanzuro runaka. Umenye ko muri telefone ye, telefone ni iye, ntujye mu ma message ye. Rero kwirinda kuba amaneko ya mugenzi wawe, ibi nabyo rero bishobora gutuma urugo rwanyu rurushaho kugira ubuzima bwiza. Spyinga rero cyangwa se kuneka mugenzi wawe bishobora gutera umwuka mubi ndetse bikazana ikintu kitari cyiza, bikaba byakwangiza umubano wanyu. Iyo rero ugira ifuhe rikabije, ugafuhira mugenzi wawe, ntumwizere, ugahora ufite insecurity mu mubano wanyu, ibi rero ntabwo ari byiza, kuko umubano wanyu ushobora kuzamo agatotsi ndetse bikaba byakwangiza urugo rwanyu. Ugomba rero kwirinda ibintu byo gufuha, ibintu by'amashyari, ibintu rero bishobora gutuma umuryango wanyu
uzama agatotsi. Gufuha rero uwo ukunda ni ngombwa, ushobora kumufuhira ariko kandi bikagira aho bigarukira, ntibikabye, ntibikomeze kuko ibi bishobora gutuma mugenzi wawe yumva adatekanye, yumva adatuje, bikaba rero byatuma urugo rwanyu rutagira ubuzima bwiza kuko mushobora kuba mufite urugo ariko wakwanariza wareba umubano mubanye, uko mubana, uko mwumvikana ugasanga hari ibyavuyemo, hari ibitagikora neza kandi mugomba kubana neza kandi mukundanye kuko ari byo mwese mwahisemo mukijya kubana. Mu mubano kandi hari ibintu ugomba guca amazi, hari ibintu ugomba kureka ntubirambirizeho, hari ibintu ugomba kutitaho, hari ibintu ugomba guhumiriza bikagenda kubw'umubano wanyu, kubw'urukundo rwanyu. Hari igihe mushobora gupfa ibintu by'amafaranga ariko wowe wabibona ukavuga ati ibintu byabaye vraiment ariko reka mbireke bigende kubw'umubano wanyu, kubw'urukundo rwanyu kuko uzi ko nubizana bishobora gutera amakimbirane muri famiye yanyu, bishobora kuzana umwuka utari mwiza. Ni ngombwa rero kwiga kureka bimwe bikagenda kuko iyo uhora uzana ibintu ntugire ibyo uhumiriza ngo ureke bigende, bishobora rero gutuma muhora mu makimbirane. Iyo amakimbirane rero ahora mu rugo rwanyu murabihirwa ndetse ni naho za divorce zizira kubera ko hari ibyo muhora muzana, muhora mutirengagiza. Abantu iyo babana, Abanyarwanda baravuze ngo ntazibana zidakomanyije amahembe, bivuga ko hari abantu hatabura urunturuntu. Ni ngombwa rero ko hari ibyo wirengagiza, hari ibyo udatindaho kubw'umubano wanyu, kubw'urukundo rwanyu. Mu mubano mwiza kandi w'abashakanye mugomba kwirinda gukomparinga, gufata umugabo wawe cyangwa umugore wawe umugereranye n'abantu bawe mwabanye, abapatana bawe, abo mwabanye mu gihe cyashize. Ibi rero ugomba kubyirinda ukamenya ko washatse ari uwo nyine, uwo mwari kumwe ntimwabanye nyine, ntimwahuje, ntabwo yari uwawe, ubu ni wowe wawe. Ni ngombwa rero kwirinda kuba wamukomparinga, kuba wamugereranya n'abandi kuko uwo ni unique, afite itandukaniro, afite uko ateye, afite uko yumva ibintu. Ugomba kumwakira uko kandi ukagerageza kumwumva ndetse no kumufasha kugira ngo mukomeze mugire urugo rwiza. Gukorana ibintu nk'umuryango ni byiza, guhora muri kumwe ni byiza ariko kandi burya buri muntu wese aba akeneye igihe cye nk'umuntu, aba akeneye igihe cyo gutekereza, aba akeneye igihe cyo kwiyumva nk'umuntu kuko muba mwarabanye mukuze, muba mwarabanye buri wese afite imitekerereze. Ugomba rero kugera igihe rimwe na rimwe ukareka umuntu wawe nawe akigaragaza, nawe akiyumva, nawe akagira igihe cyo kumva ari wenyine kandi icyo gihe nacyo ukakimwubahiramo kuko aba akeneye kwisubiramo we kuko nawe ari umuntu. Guhora rero mukorana ibintu buri gihe, ibintu byose mubikorana, ibi bituma rero umuntu atamenya ibyo akeneye muri we, byafasha urugo rwanyu, byafasha umuryango wanyu. Iyo rero iyo umuntu ari wenyine yisubiramo akareba ibitagenda muri we, akareba ibigenda akwiye gukomeza ndetse akareba n'ibitagenda akwiye kureka kugira ngo umubano wanyu urusheho kugenda neza. Guhora rero muri kumwe bishobora kubowa, bishobora kubarambira ndetse kandi bishobora kukwibagiza uwo uri we wowe kuko iyo utarimenya ngo umenye ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye, umenye ibyakunaniye, umenye ibyo ukwiye gukora n'ibyo udakwiye gukora, ntabwo rero umubano ushobora kugenda neza kuko guhuza kwanyu mutarimenya, mutarisobanukirwa, ntabwo rero bituma umuryango wanyu ugira ibihe byiza, ahubwo mukwiye no kureka buri muntu akajya agira akaheke ko gukora ibintu bye kandi mukabimushyigikiramo, ukamenya ko ari umuntu kuko hari ibyo mba nkunda. Nk'ubu ushobora gusanga umuntu adakunda kureba filime, wenda ngenda azikunda. Guhora rero wumva mwahuriza kuri bya bindi mwese mukunda, ukirengagiza ko hari twa tundi twawukunda, bishobora kukubowaringa ndetse bishobora gutuma wumva utaryohewe, utishimye. Ugomba rero kubahira umuntu ibyo akunda kandi ukaba wabimufasha, ukanamwibutsa kubikora kuko nibyo bimara stress, nibyo bituma atuza kandi akumva ameze neza. Urugo kandi rugomba kubakira ku kuri, rugomba kubakira ku buzima burimo ukuri. Kubeshya rero mu muryango, kuzana ibinyoma, guhishahisha, kugira utuntu ku ruhande, guhisha mugenzi wawe cyangwa kumubeshya, ntumubwize ukuri, ibi ntabwo ari byiza, byangiza umubano wanyu ndetse kandi bikaba byakurura n'ibindi bitari byiza kuko iyo umuntu abonye ko umubeshya, abonye ko utavugisha ukuri, ibi bishobora gutuma rero agutakariza icyizere, bikaba byatuma umubano wanyu utagenda neza. Ni ngombwa rero kureka kubeshya nimba wabeshyaga
ukajya umubwiza ukuri, kuko mugomba kugendana kandi muba muri mu rugo rumwe, muba muri mu bwato bumwe, iyo umwe arohamye n'undi ararohama, ni ngombwa rero ngo mubwizanye ukuri kandi urugo rwanyu rushingire ku kuri, mwirinde ibinyoma. Akubwiza ukuri mugenzi wawe ariko wowe ntiwibwize ukuri, wowe ntiwibere inyangamugayo. Ni byiza rero ko nawe wibera inyangamugayo ndetse ukamenya uko umeze, ukamenya tuvuge nimba ibintu bitaguhagije, tuvuge nimba atari ko wumva ibintu, tuvuge nimba ibintu mugenzi wawe akoze ukabona birimo amakosa, ukavuga ati reka mubwire ko ntacyo bitwaye nyamara birakubangamiye. Iyo rero wowe utibwije ukuri, amarangamutima yawe utayakiriye nk'uko ari, ibi wowe muri wowe birakwangiza, ugasigara wumva ibintu urimo utazi ibyo ari byo. Ni ngombwa rero ngo nawe wibwize ukuri, umenye ko nawe uri umuntu, mbere y'uko utanga umusaruro mu rugo rwawe nawe uri umuntu, ugomba rero kugerageza kumenya ko nawe ugomba kwibwiza ukuri amarangamutima yawe, ukamenya ko ahari kandi ukamenya n'uburyo bwo kuyavuga, kubera ko guhora wicecekesha wowe, guhora unambira abandi, guhora unambira uwo mubana, wowe ukirengagiza, bigera aho nawe bikaba byaguturikana, ibi rero bikazatuma rero urugo rwanyu rugira umubano utari mwiza kubera ko wowe utigeze wibwiza ukuri ngo umenye ibyo ushaka, umenye ibyo ukwiye gukora, umenye n'ibyo ukwiye guteza intambwe mu mubano wanyu. Mu mubano wawe rero n'uwo mwashakanye cyangwa se uwo mwitegura kubana, ugomba kwigirira icyizere. Kutigirira icyizere rero bishobora gutuma wisuzugura, bigatuma wumva udahagije, udashoboye. Uku kwisuzugura rero bishobora kwangiza umubano wanyu kuko bishobora gutuma udakora ibyo ugomba gukora nk'umugore cyangwa se nk'umugabo, ngo umenye ibyo ukwiye gukora, umenye n'ibyo ukwiye kwitaho nk'umuntu, kandi umenye n'ibyo ushoboye, kandi umenye ko uwo muntu nyine yagukunze nk'uko uri, yagukunze uko umeze, uko ureshya, uko useka, uko ungana. Ibi rero bituma rero iyo wigiriye icyizere bituma wumva ukwiye gukora n'ibyo ugomba gukora nk'umugore cyangwa nk'umugabo, bikaba byatuma umubano wanyu ugenda neza, ubuzima bw'urugo rwanyu bukarushaho kunoga ndetse kandi bukagenda bukura buba bwiza, kubera ko ukora inshingano zawe nk'umugore cyangwa nk'umugabo, izo arizo zose, izikureba zose ukazikora neza kuko wigiriye icyizere. Ni ngombwa rero kwigirira icyizere kandi ukumva ko ushoboye. Ni ngombwa kandi guhora wibuka impamvu uri muri uwo mubano, ukibuka ko uwo muntu mwakundanye umukunda kandi wamuhisemo, bya bindi wamukundiye ugahora ubyiyibutsa, ndetse kandi ukumva ko mugomba kurushaho kugira urugo rwiza, ntugendere mu kigare, ntuhore ubona ibitagenda, ahubwo wibuke n'ibyiza afite, wibuke ko uwo muntu mukunda, wibuke ko ari we wahisemo, wibuke ko ari we wagukuye iwanyu, wibuke ko ari we wakugize umugore, wakugize umumama, wakugize umupapa, bimuhe icyubahiro mu mutima wawe. Ibi rero bizatuma rero mubana neza kandi umubano wanyu urushaho kumererwa neza. Guhora rero ubyibuka ntubyibagirwe bituma urushaho guha agaciro uwo mubana ndetse n'umubano wanyu. Guha agaciro rero uwo mubana, ntumusuzugure, ntumve ko ari umuntu uri aho gusa, ntumve ko ari umuntu ugomba kuba aho ngaho, waramushatse, mwarashakanye ukumva nta birenze. Guhora rero umuha agaciro akwiye nk'umugore, nk'umugabo, ibi rero bituma umubano wanyu n'urukundo rwanyu ruhindura isura, rukarushaho gukura. Kumva rero umuntu mubana afite icyo asobanuye mu buzima bwawe, mu mibereho yawe, ukabiha agaciro, ukamenya ko ugomba kubyitaho, ukamenya ko uwo mubana ari uw'agaciro nk'uko akwiye icyubahiro, ukamenya ko ari icyubahiro agomba, ukamenya ko utagomba kwitwara uko ushatse kubera ko uri umugore, uri umugabo wa kanaka, ukamenya ko ari umuntu ugomba kubaha, ukamenya ko ari umuntu utagomba gusuzugura. Ibi rero bizagufasha kumwubaha ndetse no kudakora ibyo wiboneye, kubera ko uzi ko hari umuntu ukureberera kandi hari umuntu ushobora guseba mu gihe wasebye. Iyo umugore asebye n'umugabo araseba, niyo mpamvu rero mugomba kwibuka ko urugo ni ikintu cyanyu mwese, kandi umugabo ni uwo kubahwa, umugore ni uwo kubahwa, ntabwo ugomba rero kumva ko ari umuntu uri aho. Iyo wumvishe ko ari ibintu biri aho ntabwo ubiha agaciro, ndetse kandi utangira gukora ibyo wibwiye mu mutima wawe ko ari byiza, nyamara ukirengagiza mugenzi wawe. Ibi rero byose iyo ubyirinze bituma urugo rwanyu rushaho kugira ubuzima bwiza, ntirwangirike. Urugo rero ntabwo rwangirika uwo mwanya, ahubwo ni ibintu bigenda bikura. Urugo rugenda rumwungwa gake gakeya
ugasanga urugo rurarundutse kubera ko hari ibyo mwirengagije, hari ibyo mutahaye agaciro. Ikindi rero urugo rugomba kubakira ku isengesho, mukagira ibihe byo gusengera urugo rwanyu, abana banyu, urugo rukubakira ku isengesho. Ibi rero bituma urugo rwanyu ruyoborwa n'Imana ndetse kandi imyanzuro mufata ikaba yubakiye ku Mana kuko burya urugo Imana irarukunda kandi ishyigikira abantu bubatse. Rero gusenga, gushyira ibyanyu imbere y'Imana, bituma rero Imana ibashoboza kubana no kwakirana no gukundana. Impamvu rero y'iyi nkuru nabateguriye ni uko nari ndi gusoma ibintu bitandukanye nza kugwa ku mibare y'ukuntu divorce zigenda ziyongera mu gihugu cy'u Rwanda. Ndavuga ngo reka dutegure iki kiganiro hanyuma tuze kukiganira kubera ko u Rwanda divorce zigenda ziyongera, abantu batandukana. Uko mu mwaka wa 2019 abantu ibihumbi umunani, couple ibihumbi umunani zaratandukanye, 8,941 zaratandukanye. Mu mwaka wa 2023 ushize abantu rero babanaga couple 3,322 zatse gatanya. Murumva ko rero ari ibintu tugomba gusubiramo, tugomba kuganira ndetse tukabyibukiranya, tukamenya ko urugo ntabwo rusenya uwo mwanya, rusenyuka uwo mwanya, ahubwo uzarebe iyo ikipurizo ugihaze cyane ukagihaga, uko ugihaga kigenda kibyimba, noneho ugasanga igipurizo akatsi gatoya karaho karagiturikije. Bivuze ngo ikintu kiraba uyu munsi ukihangana, umwaka wa mbere ukihangana, ejo hakaba ikindi, ejo hakaba ikindi, kubera utuntu twagiye duca amazi, utuntu twagiye tunegirija. Ntabwo wibutse gusengera umuryango wawe, ntabwo wibutse ko hari inshingano z'abagore, hari inshingano z'abagabo. Ibi byose kubyirengagiza rero bigenda bituma urugo rugenda rugira ubuzima butari bwiza, rumungwa, urugo ugasanga rwarangiritse, urugo ugasanga kwihangana kwanyu ntako mugifite, hakazaza rero karundura ugasanga abantu baratandukanye. Urugo rwubakwa n'Imana, ntabwo twatera amabuye abatandukanye n'abo bashakanye, kuko burya gusenya birababaza, gusenya bibabaza umuntu ndetse kandi uba utakaje ikintu. Natangiye mbabwira ko kubaka biravuna. Imbaraga umuntu ashyira mu rugo rwe, akora cyane, yihangana, abyuka amajoro kugira ngo urugo rwe rumere neza. Iyo rero utandukanye n'uwo mwabanaga birababaza. Mbwire pole abantu batandukanye n'abo babanaga, ariko kandi birashoboka ko mwazongera, Imana ikabashumbusha, ndetse kandi n'abakiri mu ngo, n'abitegura kubana, mugomba kwirinda ibi ngibi nakubwiye muri iki kiganiro. Nakubwiye ko rero ugomba guha agaciro umuntu mubana, ukumva ko ari umuntu udasanzwe, ukumva ko ari umuntu ukwiye icyubahiro, ukumva ko ari umuntu udakwiye gukerensa, ukumva ko ari umuntu ukwiye icyubahiro. Ikindi ugomba kwibuka impamvu uri muri uwo mubano, muri urwo rugo, ukibuka ibyiza byakuzanye muri urwo rugo, ukibuka ibyiza wakundiye uwo muntu ndetse ugaha agaciro ibyiza bye. Ibi rero bizatuma urugo rwanyu rurushaho kugenda neza, kuko iyo ubyibagiwe bishobora gutuma urugo rwanyu rumungwa. Igihe kandi witakarije icyizere nabyo ntabwo ari byiza, kuko bituma inshingano zawe utazikora neza nk'umugabo cyangwa umugore, bikaba byamunga urugo rwanyu. Ikindi kandi iyo ugomba kwibuka, ukamenya ko nawe ugomba kwibwiza ukuri, ukamenya ko nawe utagomba kwiyibagirwa, ukamenya ko ugomba kwibwiza ukuri, amarangamutima yawe ntuyanige. Ikindi nanone ugomba kwirinda kubeshya, kuko kubeshya bimunga urugo. Kubeshya uwo mwashakanye, uwo mwitegura kubana, ntabwo ari byiza. Ikindi kandi ntabwo mugomba ko buri gihe mugomba gukorana ibintu. Ugomba nawe kumenya ko hari igihe ukeneye cyawe nk'umuntu, kugira ngo wisuzume umenye ibyo ukwiye kunoza, ibyo ukwiye kuzana mu muryango, bitazangiza mugenzi wawe. Ikindi kandi ugomba kwirinda kugereranya uwo mubana, uwo muzabana n'abandi, kubera ko bishobora kwangiza bikamunga urugo rwanyu. Ikindi nanone ugomba kugira ibyo ureka, ntutinde ku tuntu tudafatika, ndetse n'ibifatika rimwe na rimwe ukihangana, ntubitindeho, ntubikomeze. Gukomeza ibintu rero, guhora ukomeza ibintu bitera umwuka mubi, bitera amakimbirane. Guhora uzana ibintu ukabikomeza mu muryango bishobora kumunga urugo rwanyu.
Ikindi kandi ugomba kugira ifu ariko kandi rikagira aho rihagararira, ntufuhe ngo uhore ufuha, ntugire ishyari ugirire ifuhe umugore wawe, umugabo wawe, ibi rero bigomba kugira aho bigarukira, guhora rero utamuha icyizere, ibi rero bitera insekirite cyangwa se bigatuma uwo mubana yumva adatuje. Ikindi ugomba kwirinda kuba maneko ya mugenzi wawe, guhora uneka ibyo akora, ibyo yakoresheje, ko yakoresheje amafaranga, ibi rero ntabwo ari byiza, ugomba kwirinda kuneka mugenzi wawe kuko kumuneka byakwangiza urukundo n'urugo rwanyu. Ikindi kandi ugomba kumva ko urugo rwanyu ari urwanyu mwembi, ibyo mwakoze ari ibyanyu, umwe amafaranga yinjije runaka, nimba yayinjije nimwe mwayinjije, ibintu rero ntabwo bigomba kujya ku ruhande rumwe, ahubwo mugomba kuba mwe, ntabwo ari wowe ku giti cyawe, ahubwo ni mwe nk'umuryango. Ikindi kandi ugomba kumenya igihe cyo kuzana ibiganiro ukamenya igihe cyo kubivuga, niba ubona hari stress mu muryango, hari ibiganiro ugomba kwirinda kugira ngo bitabangamira umubano wanyu, niba ubona hari stress y'amafaranga, ukabona abanyeshuri bagiye kujya kwiga, hari ibiganiro ugomba kwirinda, ukazabitegereza igihe gikwiriye. Ikindi kandi ugomba kwibuka ko ugomba kubabarira kuko kutababarira byangiza umubano wanyu, kubika inzika mu muryango ntabwo ari byiza. Ikindi ugomba kuvuga ibyakubabaje, ibitagenda ukabibwira mugenzi wawe, ntimwubakiye ku bintu bitari byo, ahubwo mukubakira ku byo mwumva kimwe kuko ibi bizabafasha. Kwirinda rero intonganya, kwirinda amakimbirane ya hato na hato nabyo ni byiza kuko guhora ukimbirana, guhora uzana amakimbirane mu rugo bishobora kumunga urugo rwanyu. Kwirinda rero gushwana mu bandi, abashyitsi babasuye, mwagiye gusura abandi mugashwana, ibi ntabwo ari byiza habe na mba kubera ko nabyo byangiza umubano wanyu. Mugomba kandi gushaka uburyo nyine mubana kandi nta makimbirane. Ugomba kandi kwirinda guhora uzana amafuti y'abo bavukana, y'abavandimwe be, y'iwabo. Guhora rero wibutsa mugenzi wawe amafuti ya famiye ye ntabwo ari byiza kuko bituma nawe yumva adahagije, bikaba byamutera umutima mubi, bikaba byatuma agira ipfunwe, ntabwo ari byiza. Ikindi rero ugomba kwirinda kugerageza guhindura mugenzi wawe. Kugerageza guhindura mugenzi wawe, guhora buri gihe ureba amakosa ye, ibi ntabwo ari byiza kuko bituma nawe agira stress, akumva ko adahagije. Umuntu rero ni mugari, hari ibyo ashoboye, hari ibyo adashoboye, hari ibyo atazigera ashobora niyo wabigenza gute. Niyo mpamvu rero nk'uko wamukunze ukamukundira ibyiza, menya ko hari n'ibibi rero ugiye kubona. Kubera ko iyo abantu bagiye gushakana, umuntu aba yumva umuntu ari ikinyange, ari umuntu mwiza, ari marayika, ibyo rero nibyo byiza wenda wabonye, iyo ugize Imana ugasanga ntabyo yigize kuko hari igihe umuntu akwereka uruhande rwiza nyamara atari rwo. Ugomba rero kumenya ko niba ugiye mu rugo hari n'ibindi bibi uzamenya kuri uwo muntu, ariko kandi ukumva ko umuntu ntabwo yahinduka umunsi umwe, hari ibizahinduka, hari ibyo uzamwigisha, hari ibyo azakwigiraho bituma urugo rwanyu rugira ubuzima bwiza. Mwakoze rero kubana nanjye, kumpa amatwi, twaganiraga ku bintu bishobora gutuma urugo rumungwa, umubano ukaba mubi kuko burya abantu batandukana. Hari ibyatangiye ugasanga umuntu kwihangana biramunaniye kubera ko atihanganye, ibintu byabaye byinshi kuko ugasanga ibintu byaragiye birigerekeranya biba byinshi, hanyuma akavuga ati rero singiye gupfa, reka nake divorce. Bifurije kugira ingo nziza ndetse kandi zubakiye ku isengesho kandi zirinda ibimaze kubabwira, tugerageze turebe ibintu byagaburira urugo rwacu, ingo zacu zigira ubuzima bwiza. Ubutaha mu kindi kiganiro nzakubwira ibintu byatuma rero urugo rukomera, urugo rugira ubuzima bwiza, umubano ukomera, ndetse uko musaza mugende musaza nka vino, muhumura kandi mugwiza imbaraga abandi babigiraho. Mwakoze cyane, Imana ibarinde mwiyiteho. Nari Devote Uwase, bye bye nakagaruka. Iyi ni The Voice Live.